Sika, umeze ute se? Meze neza. Sorry, n'abahera. Aha nta kibazo, komeza. Oya. Komeza wicare. Ese bigutwaye iki? Oya, nta kibazo. Oya, ndetse ugiye ruguru. Aze ko ushaka uwirinde, bicara hano n'ubundi nta kintu bitwara, kuko nta ntambara ziba zirimo. Umeze ute se? Bisa neza cyane. Murakoze. Ese kuri ku nkunga? Nawe ukore kuri konti. Ntabwo ubibona kweri? Mboneze. Urabibona umugore yajya mu bitaro atwara. Umugore niwe uri gutuma uri kumutera wawe. Urabona. Nk'ubu ibintu usoni yabibonye. Ko bizajya ava mu buriri insirirwa ryabo. Mu buriri ni ngombwa, njyewe ntabwo nkorera ku jisho wanjye. Nyine urabona nk'iki n'iki, urabona asigiye ubizi ko maze iminsi meze nabi. Basi ngukorere iki kugira ngo wumve ko ngukeneye basi? Uri kwimana, ndumva ngushaka. Hangane basi, unsabe ikintu kigoye wumva ushaka, ariko bigukorere kugira ngo sérieux, man. Si umusore aramutse abyutse umuntu urwaye. Sonia ntabwo yabyuka, nta nubwo yabyuka. Se utekereza ko njye ntabizi? Kimbabarira. Bariye Si umugabo ntuwiki. Basi reka nkubwire. Iki se? Reka nguhe iriya nzu yanjye iri na Ni urwo rwego si ibintu bigezeho. kugira ngo wumve ko ngukwiriye. Oh yes. Uri kwimana. Minisitiri ngo wabuze abandi bantu aho ujye ku nshuti ya Sonia amagara si umubyanga. Uzi ukuntu uteye neza. Akabyo buriya ni neza kurusha Sonia. Asigira amafaranga iyi nzu ubona. None uri kubona icyo nshaka ari amafaranga. Tubikore gute basi kugira ngo nyumve? Ukuri kw'Imana ndashaka. Bitabaho ndetse ariko si wawe. Basi ni akabizo basi kamwe konyine ndabigusabye. Andebera. Basi. Basi wandetse uzwi kunyambura ubusa asuri mu noneho hano mu rugo usika ni mu cyumba wareka oya wari.